C'est lui qui m'a utilisé en guérissant le cancer. C'est lui qui m'a utilisé en guérissant la diabète. C'est le même qui m'utilise en guérissant le COVID-19. Et toi, si jamais tu es atteint, ce numéro qui est sur ton écran, appelle ce numéro et si jamais tu mourrais, proclame que je suis un prophète de mensonge. Et peur de ce que je déclare ouvertement publiquement. Suis pas un sorcier qui se cache. Je le dis publiquement que le monde entier. Il y a ceux qui m'ont appelé qui sont atteints du coronavirus. Et ceux qui ont demandé à leurs proches de chercher les gens pour prier. Mais je rends grâce à Dieu. J'ai des messages avec moi. De ceux qui sont guéris du COVID-19. Il y a eu des miracles dans leur vie. Kanengwa en Belgique, elle peut le témoigner. À Texas, Dallas, elle a le témoignage. Philippe, où est South Africa? Philippe en Afrique du Sud, il a le témoignage. Tout ce que j'ai dit, les noms de ces personnes, je me rappelle que de cela. Les messages que vous m'avez envoyés, que Dieu soit loué. Parce que vous avez signifié que vous avez guéri de ce fléau. C'est le miracle. Je leur dis, buvez de l'eau chaude. Et croyant Jésus. Après avoir bu l'eau, ils ont été guéris de ce fléau. Ngiyo rero inkuru iri kuvugwa cyane nkuko mubyiboneye mu mashusho aho Bishop Rugagi agira ati nawe nuyirwara iyo nimero iri kuri televiziyo yawe ihamagare ndakubwira nti uramutse upfuye uzatangaze ko ndi umuhanuzi w'ibinyoma uzatinya icyo ntangaje ku mugaragaro sindi umupfumu uraguraho bihisha ndavuga ku mugaragaro isi yose ibona ayo nyine ni amagambo Bishop Rugagi yavuze yavuze yatangaje ko abasha kuvura coronavirus ko iyo ufasha amazi ashyushye ukizera Yesu ugomba gukira coronavirus mu gihe wafashwe nayo ibi rero byatumye leta nka polisi y'u Rwanda ihaguruka yihaniza Bishop Rugagi bigambye ko akiza coronavirus aho umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera yaburiye avuga butumwa kimwe n'abandi bantu bose bigamba ko bavura indwara ko uwo komeza ko by'abaturage ashobora gukurikiranwa n'amategeko ati umukozi w'Imana cyangwa umukozi w'urwego urwo ari rwo rwose uziyitirira ko afite ubushobozi bwo kuvura iki cyorezo cyangwa n'indi ndwara iyo ari yo yose azaba ashaka kuyobya abayoboke be n'abaturage muri rusange. CP John Bosco Kabera yavuze ko mu gihe abanyamadini bakomeza kuyobya abaturage muri ubu buryo bazakurikiranwa kuko amategeko arahari. Bishop Rugagi asigaye aba muri Canada nyuma y'aho urusengero yakoreragamo mu Rwanda rugendeye mu gihe iri kizindi ibihumbi zafunzwe kubera kuduzuza ibyangombwa. Yabanje kujya gukorera muri Serena Hotel akodesha icyumba ariko nabwo akajya acunaguza abakirisitu basengera mu itorero rye ko batura amafaranga make atabasha gukodesha icyumba basengeramo. Si ubwa mbere avugwa amagambo nk'aya ariko ibyo yavuze bigahera mu mvugo gusa. Mu ntangiriro ya 2018 yagarutsweho cyane nyuma yo kuvuga ko umunyana Shanita azaba Miss Rwanda ya 2018 bikarangira atabigezeho byatumye abantu bamuhurwa amenyo abiciro by'imigani ndetse ushatse kugaragaza umuntu uvuga ibinyoma akabyita gushanita rero nkuko bigaragara cyangwa se amagambo umugabo atangaza buri wese ashobora kwibaza akanibaza byinshi kubyo bavuga ariko ahangaho ushobora no kwibaza ukuntu waba wapfuye hanyuma ukazagaruka ukavuga ko ibyo avuga ari ibinyoma
kandi wapfuye n'amagambo aradasobanutse ni ibintu umuntu agomba kwitondera cyane cyane abantu baba bari mu madini bakagenda uko babwiwe cyangwa se nk'uko nyine bitwa intama bagakururwa nk'intama tukaba dusabwa gushishoza cyane kureba mbere yuko tugira icyo dukora kuri ibintu biba bitangazwa cyane cyane ko nubundi biba bitaba bigamije kugira ngo biduteze imbere kenshi na kenshi usanga hari igihe biba binadusubiza inyuma rero ni nk'uko bitangazwa na leta amategeko agomba kwitabazwa bikaba bishobora no kumuviramo gufungwa ngaho rero wowe utarakanda subscribe wikande hanyuma ufungure n'akazogera kugira ngo inkuru dushyizeho shyashya ujye uhita uzibona mu ba mbere nkomeza gushimira namwe mwakanze subscribe.